Uranyahagije, uranyahagije. Neza neza, ikimwira cya kiguye mu muhanda. Ibaze rero sitasiyo wabona ipantaro igira vava. Yego. Ariko jambo. Ubu rero uranzindukiye, uje kumara iki hano? Iyo nje kureba ntabwo bikureba, ahubwo vuba tugende. Gahunda nibuke kuyizi, ni ya yindi, ntabwo ihinduka. Iyihe gahunda se kandi? Uraje uratangiye. Wibuke ko amafaranga yanjye uyandimo, kandi ikindi ugomba kurara uyamaye. Turashize. Nabyo kuvuga ngo None. Gahunda ndayizi, ndayizi nyine, ahubwo vuba. Nawe gira vuba, ahubwo nawe bikaze tugende. Ahubwo bibaye byiza wanareba niba Mustafa hari ikintu kirimo kanzanira. Urasetsa cyane, gusa wabitetse, ariko reka ndebe wasanga najemo byiza akajuru kaze ngurebe ute tugenda. Sawa. Umva se, umva se imana ko ndetse nta kintu gihari. Umva, buretse kugenda manu, buretse uranze uragiye koko. Sha, sawa, ntari ubwo nanjye uzankenera. Sawa, ngaho urabeho urugendo rwiza cyakubereye. Kuko ndijyana ko gukora ahantu atari heza man. Cya cyangwa kuyumva se kigemera ikamperekeza uyu munsi wonyine. Weje kizaruka no kirusaba ngo ibyaraye. Muzajya mukuramo ijisho. Yampaye mugamenyera ako kantu ni kabi. Arane muteka. How many times would they tell you? Nyine reka ndebe uko nitunganya nanjye ngereyo ndebe uko bimeze. Rwose shaka uba uri kunyirukankana bite bya bundi we? Bose meze bite sha? Bivuze wowe uri kuza wirukankana umuntu gutyo gusa utaye ibibazo byawe. Uranyahagije, uranyahagije. Ahubwo uranyagije kuri nyirukankanye nkagira neza neza, ikimwira cya kiguye mu muhanda. Ibaze rero sitasiyo wabona ipantaro ariko Ahubwo se mbyi ni iki ko ari kwikanga sha? Mu rugo. Ayayayaya, umutima urandiye. Uzi ko kawunga ndiye nirukanse ibirometero 12 igahita ikiramo ukuntu nta kibazo uba ufite. Ndetse bigenze tesha mbwiye. Ahubwo ndibaza, ahubwo we ngo bigenze gute? Uzi ko unyirukanganye neza neza nkaho nakwibye? Njye nakwibye ngo ngira ikintu nyakara nakwibye se none? You think say they wise? Nakwibye iki wewe ku buryo unyirukangana Ubwoba, rwose? afite ubwoba. Uzi ko neza neza ikora rye Ubwoba rijyanye bwanyishe. Ubwoba bwagombye kukwica nyine. Rero tugiye wowe ukwirukangana umuntu gutyo gusa mupfuye iki? Njye mbonye yirukanse, nanjye ndirukanka. Nda mubera ibicucu yo mubera n'ibigoryi bizazame. Nzi ibyaha bigenze ute? Urirukangana umuntu gutyo utazi n'ikintu ari kwirukanga. Mbonye yirukanka wowe. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Nta muntu muri iki gihugu kigira ubujiji. Ubukura hehe ubujiji nk'ubwo ngubwo? Kuki wari kwirukanka? Ahubwo se kuki wari kunyirukanka? Ni ibibazo bibiri. Nawe ntabwo wuzuye. Ikibazo cyanjye banza usubize, kuki wari kunyirukanka? Ahubwo se wowe wari kwirukanka. Blood of You know, Jesus. we don't know Blood what of is Jesus. Sambo See my rero. head, they go Utuma inside umuntu this agira place. agira ubwoba. Ngeta nk'igisambo, ngeta nk'igisambo cyasose cya nyoko. Mbese ni jye wenyine ubikubwiye mana cyane bwo bwa mbere wabyumva ko usa n'igisambo. Ubwa mbere nyine mbyumvishe se kumva ngo ngeta nk'igisambo. Ntabwo ari igitangaza mana kandi ntabwo ari n'ibanga. Ase uranze, uranze. Mbese ryamarira iki mwana? Ngaho nyibwire niba ushaka kumva. Ni ibyo rero mba nkubwira. Nyine Ubu nyibwira. ubu nakurashyamo urushinge ukabyumva. Nyuma bari kukubita nabi. Undi asa n'urushyi. Ngaho bigerageze, nta bigerageze. Awa awa awa. Ubona umuntu wirukanga mwana nawe. Ukubona umuntu ungana gutyo ungana ubu nagushotanga ngera. Bye binambabaje mana, si bye binambabaje. You don't know. You don't know why it's going Ukanyirukankana on. gutyo gusa nta kintu dupfa. Ese ubwo wowe kukirukangaga mwana? Ahubwo se kuki yanyirukangana? Urahora mu kibazo kimwe ngo ukine. Cyabajije ubujiji bw'abantu nawe, urujije bigeze aho ngaho, mwana. Nese ngiye Numvaga kora. ari wowe mahanga dusigaranye muri karitsiye yacu, ahubwo Yewe. ugiye ikigoryi. Njyewe nagiye mura n'imbwa, imbwa irankanga, ndirukanka, nawe uhuye n'umuntu wirukanka. Ahubwo nanjye ubwo mpuye n'imbwa, niba wirukanse ubonye imbwa, nanjye ubwo mbonye imbwa ndirukanka, sibyo? Nta kundi, ubwo ubonye imbwa ukirukanka, n'undi imbwa zarakuriye, zakurigase mu karere, zarakuriye nako zariye ukuntu aho ngaho gutyo gusa, nta bwenge bwo gutekereza. Imana yaguhaye umutwe. Ahantu nari ngiye kujya, mbonye ko nanjye wirukanka cyane cyane, eh. Kononora kanakumirwa. Binarababaje cyane, njyewe ndababaye, urumva? Ye, ni ukubona abantu bose bari mu Rwanda, Uri sha. uri muri cya cyerekezo cy'injiji ziri mu gihugu, uri injiji ya mbere iyoboye izindi. Njye Bihakane. mfite n'agahinda. Bihakane ko utari Undi iki? Injiji. Inde? Jajwete. Inde? We. Yego, uruzi umuntu ugukinisha, mwana, uruzi umuntu ugukinisha. Njyewe yewe uranzi. Aka kanya duhise umera agahembe, eh. Yewe dore uri muremure, sibyo? Byanze kugaruka kuri wowe, ariko ubwenge ntabwo ufite, sibyo? Ni muremure niko se di, ndakubwiye ko ubwenge aha ngaha ubwenge busaba uburebure. Urumva uri kureba gutya, nanjye mvuge ndi kureba gutya ngo turumvikana, ngo kuvuga ngo Our mumu not too Wavuga much. usabwa uri uzi ko wavuga uri muri koma, eh. Byagenze bitse, yabaye. Soma imigeri, njye nta mikino nyigirana Ah. n'abantu nk'amwe, eh. Nta mikino nyigirana n'abantu nk'amwe. Ngaho nare ubwo nyine uragaragaye, sibyo? Ahubwo Uburyo wowe bwawe. Wanyiyeretse. Sibyo, bebe nambabaje, wowe nambabaje. Ahubwo njyewe biba binandakaje, ntabwo ari ukubabara, biba bindakaje ukuntu wakifata gutya gusa ngo wirukanke, eh, ngaho ujya wirukanke, irukanke, irukanke. Reka nabonaga umeze nk'ikigoryi. No cyangwa Nk'umusazi. Cyangwa cyonyine wirukanke. Ah, wowe wagenda se, wowe ufite iyo kujya wagiye, ubundi wowe uri kwirukanka, komeza ugende wirukanka. Oya, ahubwo se wewe wakirukanka ukuntu urango gutyo gusa ntabwo utekereza nako no Yewe binambabaje, mama, umutwe unandiye, man, yo umutwe unandiye. Hagowe iwanyu barombeje babyaye umwana w'ikigo. Ariko nakunze ndakubonye uragaragaye. It will be for us. Ndakubonye, ntabwo Njye mbonye. ntabwo nari muzi, ariko ubu noneho ubu ngubu bise nk'imenya kabisa. Sha, ndakubonye, ngaho bye. Bye se, bye iki? Twahuriye he wa mugabo? Uragaragaye, uragaragaye. Urashaka kujya heza? Kandi igendere sha, bamuzana, igendere, toka, toka. Tugenda gusa n'inzira wagira ngo ni imitambiko ya toilette. Injiji zo muri uru Rwanda nazo ni nyinshi pe. Ku byerekeranye n'amafaranga y'ishuri, rwose nibyo gusa, kuko urumva yarize, ariko nyine kuba gusiba no gukererwa byo bituruka ku mpamvu z'uburwayi, nawe ntabwo aba ariwe, ntibipfa ko ubwo burwayi n'ubundi, ariko umwana tubabarira tukareba uko tubigira, ntabwo bizasubira kabisa. Sawa sawa, asante kabisa, ndabashimiye, ndabashimiye. Basigaye batinya kabisa, ubu ndagutekereza na ryari uburanganze sha, ntabwo si wowe, vipi zawe? Duhura. Ndi naho turahuye, uzi gushaka iki, mwana? Gusa ubwo wowe urashaka iyi? Ntuzi ubwo icyo wifuza giye gukorera cyangwa guheza wigendeye. Nyitiriza amayinite. Ndaguhamagara ndemwe. Guhamagara umuntu wari uri kunyirukanka. Yewe ni Oya, nako ari kunyirukankana, ndamwegereye. Ushaka telefone? Eh, neza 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 neza. Ariko urayishyura da, ushaka yangahe? Nyishyuri. Ushaka yangahe amayinite? Rero nawe ni ukunyura aho ngaho gusa. Mbwira. Nta kintu watekereza kizima. Eh, okay, kanze none nari bikanze gukuramo password. Woweho rero. Sikangukura password, siko nari ngubwira. Urashize none. Kuramo password. Ko wahamagariye vuba da. Igira vava jya vava. Ndagira. Ni ngiyi ya mbere ya Airtel se cyangwa? Iyo ngiyo ya mbere, ahubwo vuba danze kwigendera. Ya nanigeje hano, ariko ndabona yatinze. Yego, utunze gatenya kambanze muvugishe nyine, ntari ndaje. Ujya da, umva. Ashaka itonze nkaza. Muvugishije hano, ntari binagenda. Oya, bawitonze, ariko mbanze mvugane nawe, ni umuntu byihutirwa. Ntutinde. Yego. Think say they want. We Gasuku, Gasuku. Ubwo utazamo ko ngiye kwigendera. Yihute mwayihute. Azima nimusigire. Urasubiza ra. Yayijyanye. Mwana we noneho nabigira gute? Maze murebe sha. We gato. Jesus. Gasuku. Yo mutera amabuye. Pastor, but this is what you want to use your life for. Ah, Amadu Mary 16 years. Kamushake sha wasa. Mbona yaraminze sha. Muhizi. Ubu baranyibye koko. Nakunze nyine. Itware sha Gasu. Uzapfa utyo. Gamenye ako kantu ni kabi. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye.